Ya muri aho nshuti mujya mudukurikirana ku rubuga Izeresi, murabona ko wa musaza aragarutse arajaje kuvuga. Murabizi ko mu Rwanda baciye ibiyobyabwenge bigiye bitandukanye. Muzehe araje twaramushatse nk'inararibonye, arajaje kubisobanuraho, aje kubivugaho ukuntu bimeze. Muzehe, ibiyobyabwenge mu Rwanda barabiciye? Ntabwo ari byiza. Yego. Reka tubivugeho gato. Yes. Iyo umuntu ari umusinzi agatera umwana umugore, yego, abyara ikimara, abyara ikirema. Yewe we, iyo uri umudamu ukabyara unywa ubyara ikirema. Yego. Niyo mpamvu umuntu agomba kwirinda ibiyobyabwenge. Yego. Inzoga ntabwo ari nziza. Yego. Ziba zirakubaganisha. Yego. Kandi ushobora nazo ntagira ubwenge. Yego. Ikimana yaguze. Yego. Inzoga tugomba kuzireka, nuko leta ibisaba umuzihore. Ahubwo nta kintu agomba gusaba nk'abahinzi bahinga cyangwa se benga inzoga, benga imitobe, kandi nayo igira amafaranga, yazana amafaranga mu rugo. Abafite ibitoki by'imihiri batere inyamunyu, batere goromisheri, kamaramasenge, batere imishaba, batere isukari, batere kamaramasenge. Hari n'izindi ngonjwa, insina nziza cyane zigomba kuba ziryoshye, kandi Imana yasizemo uburyohe, yasizemo isukari, ziri kumererwa neza, nta kibazo zishobora gutera ku buzima bw'umuntu. Ariko uzitegereza uzareba abantu bari gusindisha, ari abasore bajya kubona barashaje, kandi urangije umusaza umusore ufite imyaka 20 kugira ngo afite imyaka 50. Muzehe rero, kuri urubuga rwacu Izeresi habaho ibiganiro bigiye bitandukanye cyane byo gusenga. None se muzehe, iyo ubonye nk'umusore agiye mu ibiyobyabwenge buriya ntibyatuma akora n'amabi? Biraje. Yego. Bose batera abakobwa ku ngufu. Nyumvira ni ukuri, ntabwo bikwiriye. Bose bafata ba nyina n'abashiki babo bakabafata ku ngufu. Yewe we. Kandi kubera iyo mpamvu. Yego. Uzitegereza, none se uwitwa Loti byamugendekeye. Loti yari yasinze kugira ngo akore biriya. Agakora biriya. Yego. Nigo rutuma gutanga. Abakobwa bamuteza inzoga baryamana nabo, kandi ntabwo kirazira kugira ngo umuntu aryamane na se bamujyanye. Yego. Inzoga ntabwo ari nziza, turabasaba kugira ngo urubyiruko nimubereke. None se muzehe rero nkamwe ndakeka wewe ufite imyaka myinshi umaze igihe. Abantu benshi bagiye badekarara ngo baduciriye inzoga, ngo ariko ngo ugwa bitoki ngo kera ngo gwahozeho, bamwe bakajya bagenda bagaragaza imbogamizi ngo mama yashatse ariko bamuhaye ni nako bamuturiye. Ese kariya kugwa bitoki ko ukavugaho iki nkawe mukuru, ukavugaho iki? Kuko abaturage baranakenga barangiza bakajyana no ku isoko bakagurisha, wewe ukavugaho iki? Urwa bitoki niyo tugiye kuvugaho kuko ni y'Abanyarwanda. Yego. Ni inzoga iyo ari yo yose bashyiramo amasaka. Isembuye irimo umusemburo kakandi ugahirimo. Noneho umwugahirimo wumva iryohereye. Yego. Biryoshye nyine, biba biryoshye. None se buriya n'urwa bitoki habamo arukoro cyangwa izirimo arukoro n'izira z'amacupa bipfundikiye biva mu ahantu hatandukanye? Akareba nabi. Yaba yambaye n'iyo ngofero igahengama. Murebe, uyu ni umusaza w'inararibonye. Bantu dukurikirana urubyiruko, murebe. Yego. Akiyambika ubusa. Murebe ukuntu, murebe. Icyo ni ikiyobyabwenge gituma abucyo. Yego, murebe bantu mudukurikirana ukuntu umuntu w'umusinzi yitwara iyo yahuye n'ibyo bibazo byo kunywa. Ubwo warebye zikaba zamutura hasi agapfa. Irebere, ubwo icyo ni ikiyobyabwenge bantu. Iyo yakinyweye agomba kuba murirebera n'amaso yanyu kuri sikirine, murareba cyane rwose, murareba. Ubwo icyo ni ikiyobyabwenge umuntu aba yanyweye kimugira gityo. No goye burareba neza n'amaso yawe, irebere kuri sikirine. Urebe. Ubwo muri kureba, ubwo icyo ni ikiyobyabwenge kiba cyagize umuntu gutyo. Murabona narababwiye nzajya mbereka ibintu bigiye bitandukanye. Ubu mbereka wa muntu uje gusobanura ku kiyobyabwenge iyo cyabase umuntu yavambagaye. Nicyo twari tuzanye ku kiganiro kugira ngo murebe. Murirebera.
murirebera n'amaso yanyu, murirebera abavandimwe mujya mudukurikirana ku rubuga Israel So. urumva ubwo iyi ni kondisiyo z'urwabitoki cyangwa ikiyobyabwenge turimo tubereka ku rubuga Israel So, mwirebere n'amaso yanyu. Aha. hano ni mu rugo rate abana banjye barusha abana ubwo urirebera ukuntu ikiyobyabwenge gikoresha umuntu udukurikira ku rubuga Israel So utakagombye kunywa. Yes. urumva ukuntu ngo rumuhamya agakora ibintu mwatangiye hasi mubona. urumva ukuntu baba babitwara. agakura ubwo icyo ni ikiyobyabwenge kiba kimukora izo ngizo. urabona ku basaza muri kureba abantu mudukurikirana ku rubuga Israel So ukuntu ikiyobyabwenge iyo cyabasa umuntu kimugenza. uyu ni umusaza, ni inararibonye, yarabibonye, yabonye abantu benshi bagenzi be, yarababonye ukuntu iyo babaga babinyweye bitwaraga. urabibona aranabisobanuraho rwose. Yes. ntabwo nzongera kuzima pena icyuma gitumye ijisho ndishaka muzanye yambari intege yanjye sha nirigire zikuremo sha yaba byose byabikurangiye reka ariko ntabwo nzongera reka dekera murabona ko yo ubwo ziba ziri kugenda zicogora yakizinywa zifite imbaraga ziramuzambaguza nka kwa kundi mwabonye umusaza yigaraguye zageraho iyo zimaze kumuca intege araryama, yamara kuryama bikarangira zimurushije ingufu nk'uko mubona uyu musaza ahangaha ameze. Yego nzajya mbereka ibintu biri seriye, ntago ku rubuga Israel So tubeshya. ubwo araryamye arasinziriye, zamugejejeyo. murabona ko uwashaka yakora mu mufuka wiwe, uwashaka yatwara irangofero, urabona uwashaka yakora ibyo ashaka kuri we kubera ikiyobyabwenge. bantu mujya mukurikira urubuga Israel So, nababwiye ko muzajya mugenda mubona inkuru zitandukanye, ibiganiro bitandukanye, ibiganiro byinshi, muribonera umusaza ukuntu aberetse ukuntu biba bimeze. Yego ubwo rero mu kanya agiye kuzanzamuka abasobanurira, ababwire ko atari byiza rwose, ko kidakwiriye. nk'abantu mukurikira urubuga Israel So muturebe, murabona ko azanzamutse ubwo aricuye, biragabanyutse. ariko urumva cya igihe yari ari kure, ibyo washatse gukora byose kuri we wakagombye kuba wabikoze. urirebera n'amaso yawe. ubwo urumva nagize amahirwe b'abanyazi babayitwaye rwose inzoga ndaziretse ariko bimeze reka nzireke ntabwo nzongera kuzinywa pe, nzongera kuzinywa kugira ngo nzongere kuzinywa ibi cyane ndabwira n'abandi kugira ngo inzoga bazireke ntacyo zimaze. urabona ahantu zindaje uretse ko ngeze gutya ngo wagize amahirwe Imana ikaba yamfashije bose babagize nabi birimo byagira ngo
icyo ni ikiyobyabwenge murabona ko ubwo cyatangiye kugabanya ingufu ubwo ari kuba muzima. ariko dukoreye bagenzi banyu inzoga nimuyereke ubwo agiye gusobanura ko inzoga wakayiretse muvandimwe. Mwabonye ibintu yakoze, mwabonye ukuntu sinema yayigenje, mwabonye ukuntu yigaragaje. Bavandimwe mudukurikirana ku rubuga rwacu. nimuyireke inzoga nimuzireke. Inzoga zirakubarikanisha nimbi inzoga nimbi zituma amaraso aba mabi, zituma twangana, zituma dukora ibibi. Ntabwo inzoga ari nziza. Mwese ndabifuza kugira ngo inzoga muzihorere muzireke, ahubwo dukunde Imana yonyine gusa. Ibimera ni byinshi Imana yaduhaye, tunywa amazi nayo ni meza. Kimwe cya gatatu kigize ubuzima bw'umuntu ni amazi. Tutanyoye amazi ntabwo twabaho. Muzehe rero ndabizi weho uri mukuru cyane, uranaturuta. Wagiye ubona nk'abantu mwaba mwaravukiye rimwe bo bagerageje kujya banywa kari akantu se bo muri iyi minsi ubona bameze bate pari raporo ni wewe utanywa? Dore ukuntu bimeze. Yego. Inzoga ukuntu zimeze zituma umwijima ukora nabi. Mwijima. Zituma impyiko zikora nabi. Impyiko. Zituma amara akora nabi. Amara. Zitwika ibyuma bitwika amara. Amara. Zituma ibihaha byacu bikora nabi. Ibihaha. N'amaso. N'amaso bituma amaso atareba neza. Yes. Urumva rero ko abantu baba baradutekereje kugira ngo ibiyobyabwenge tubireke, baba baratugiriye neza. Baragira ngo ubuzima bwacu bukomeze butembere neza. Bantu mujya mudukurikira ku rubuga Yesu, mubonye ibiganiro dukoze, mubonye inkuru dukoze, mubonye teatere tweretse abantu ko ikiyobyabwenge ari kibi. Bavandimwe murabibonye, mubonye umusaza hari ku rubuga Yesu, nagiye mbabwira ko nzajya ngenda nzana ibiganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro birimo gusenga, ibiganiro birimo biriho. Haleluya, turabakunda. Muzehe rero urakoze kwereka abantu ko ikiyobyabwenge iyo cyageze mu mubiri w'umuntu kimukoresha. Imana iguhe umugisha. Turabakunda abantu mujya mukurikirana urubuga Yesu, ibiganiro nakagaruka. Mugire amahoro. Amahoro y'Uwiteka abane namwe mwese urubuga rw'Inzira Yesu. Amen.